Adukorere beat, dukore hit. Tangira ukiri muto, byose bigukorerwa, za care nyinshi z'umubyeyi, byose abigukorera. Ngaho ndavuga ikibondo kiba kikinyinshi z'umubyeyi, byose abigukorera. Ngaho ndavuga ikibondo kiba kikimurikirwa, kiri guhabwa ikaze muri ibi birwa kitarageza ibi. Salamu musa. Uzindukiye woshya umwaku, ubwo ntugiye kuntera umwaku? Rero umwaku. Uje kumara iki? Abantu wankisha agafone, man. Yawe se yabaye iki? Ariko mwana wagiye ubiniga kariya kamera kanjye ni kure, niko najyana kureba icyaha. Ariko ntukiyemere, wajya utereta neza utiraririye. Ugize ngo bro, umwana ndamwemera, aramutse ncitse jana harangiye mbwa kabisa. Muri sawa yo kangahe? Shakira hano ubundi phone si iterete. Abantu wankisha agafone, man, ko ejo nanjye nawe wagendera. Aha muri sowe nawe ukenera hirya, uzi ko nta n'isoni ugira? Inyatsi zarakurenze, zigeze no mu mutwe. Ugize ngo isi urwaye yimye wangabanya hindu. Usanga Ahubwo nanagukubye. Ariko sha kanze nyiguhe umwe kagatirano katamara imbeho wamabyawe. Ngaho yimye kureba icyaha. Okay, numva bihita uyizana. Apostle, we have this. Wajya gutereta uraza ugurira agacupa. Hello, bae. Umusita se kutari wampamagaye? None se duhure ungurire inkoko? Ntari bigira faster, ndagutegereje nyine uze tugire. Reka nitegure duhure. Ibishegu by'amasabanu harya nizoheteze ari gutwika, bigeze abanyamahanga baca ubusamo bagateremana, bigeze ubuzo n'idanja batwika batitaye ingabo. Tekereza ko ibyo biponda byumva izo songa zitagira sena kaci yaciwe amazi, viyizi z'ubu zirakora ibara. Ese nawe mbwira nawe, ndabona iyi game idakeneye byinshi, ko mbona bose bahinduye se, ntawe ugishaka gukora inganzo, bahiga murabibagiwe. Nca inzira yawe, nca inzira yanjye, nugera imbere ntuzampamagara, ubwo uzaba ugeze ku munsi w'urubanza, Imana ikubaza iyo tarano yayo, impanuro watanze ku bana bayo, utangiye kudidimanga ngo bozo ni danger, batwika batitaye ingabo. Tekereza ko ibyo biponda byumva izo ibishegu by'amasabanu harya nizoheteze ari gutwika, bigeze abanyamahanga baca ubusamo bagateremana, bigeze ubuzo n'idanja batwika batitaye ingabo. Feri ko wabaye mwiza, uzi ko usaba imbwa y'inzungu. Koko se nibyo? Nawe ndabona usa nk'ingurube yivuruguse mu bishyogoro. Apostle, we have this. Ese chérie, bare ni iyawe? Ni iyanjye. None se ko mperuka ufite ya matushe yasizemo amapiyesi? Ako chérie, ntukansebye umusore nkanjye w'ibogari, reba natira telefone koko. Aha reka tubireke, agasore gatiyariye ntikarongore inkumi. Yo phone barayitwaye. Chérie, bareke, uzagura ingeso ufite amafaranga se? Ugize ngo nzayigura iki se? Bareke, ahavuye iriya hazava n'iyi. Siko nayitiye, ndabwira ngo iki nyirayo. Uvuze ngo iki? Kitumva niki se wanjije? Utanukase, ahubwo niwe wenjeje wakiyemeza ubu. Ahubwo ngo uzana se umwana aho ngaho. Uzi ko nta n'isoni ufite? Wagiye gufata se muri wari kugura za makuru. Iyo se wari buzishyure? Uzi ko usetsa? Uzi ko wasa n'uvuye guta nyina? Gusa umariye iki? Ntajya ngo afite za mashi. Nuko shenge, ngo ni njye watomboye za mahungu. Enyatse gusa. Mwiriwe bose, nkirirwa se ubu nsanze. Si bose kuri kumbwira nabi. Wavuga ikikugenza kuri kuntera isereri? Ese wabuze ibyo urya ngo mbiguhe nigendere? Ntabwo ngaburira se, ariko ibyo tubyihore, ntabwo aribyo byanzanye. Ngaho mvuga icyakuzanye. Hano mfite agafone ngurisha, urayama yose. Gana turebe. Dore ngaka, urayama yose, dore karacyari gashyashya. Iyo phone ni iyanjye cyangwa urasaze? Ugize ngo Kamangahe? Naba 20. Makeya se ubwo ntiwayibye? Telefone zihenda. Ariko ibyo ntibikureba, gura ibyo ugura cyangwa ubyihorere. Nawe iyi phone ni iyanjye, ariko ndabonana na yambwa. Mwiriwe. Ibiryo birese. Kanzana ari muri resitora cyane hasi. None se kutama mapu z'icyaha. Hagenze neza tu. Ugize ngo Ngo nk'ubufindo bwanjye rero. Phone ushaka se? None ngiye nakubaza ni ikihe? Phone se bayibye. Ugize ngo What? Ibyo wabimbwira? Kora icyo ushaka, phone bayibye. Sha, nubwo ugiye turi kumwe tuzabona.